sama jamba kie ma kira nishki hirja maraika o sho
주님의 굳게 있다 홍암이 와봐 피티에 오직 고가 오직 고가 오직 고가 제 나고 심이라 이천이코나무가 나부가 사와 시미롱아미 강한 시미롱아미 할렐루야 심어보모가미 미사와무아마하미 니우리 무지마 오피타마구루 마지마 나마워코 마지마 우무브리와 우바나키 바주피테 와쿠양가루 카냐가냐기루 마마와마미 Mimi, Baba.
zako na inama mimi mikono yangu na inua oh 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 mbele zako na inama mimi mikono yangu na inua tujye mu ijambo ry'Imana nagira ngo Frank adufashe Frank adasingwa adufashe dusome amagambo y'Imana twese nasaba ko niba wazanye bibiliya yawe yifate rwose bibiliya yawe
dusome ijambo ry'Imana twese. Dusome Zaburi ya 23. Ni Zaburi izwi cyane, ariko ngira ngo abo duterana hano bazi impamvu y'iyi Zaburi, impamvu irimo igaruka kenshi. Zaburi ya 23, duhere ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatandatu, maze Fra usome Bibiliya ijambo ry'Imana. Twese tujyeyo, Bibiliya ufite. Zaburi 23, murongo wa mbere tugeze n'uwa gatandatu. Yego. Ndavuga ngo Uhoraho ni umushumba wanjye. Uhoraho ni umushumba wanjye. Ntabwo nzagira icyo nkena. Ntabwo nzagira icyo nkena. Amakuruhukira mu rwuri rutoshye. Amakuruhukira mu rwuri rutoshye. Akanyuhira amazi y'urubogobogo. Akanyuhira no ku mazi y'urubogobogo. Niwe ungaruramo intege. Kandi uwo mushumba wanjye ni ungaruramo intege. Nindahemuka anyuza mu nzira nziza. Nindahemuka, iryo jambo nindahemuka warishakira andi magambo bita impuzanyito. Nindahemuka, Uwiteka ni umushumba wacu w'indahemuka. Uwiteka ni umwungeri wacu ariko w'indahemuka. Iryo jambo narigezeho ejo numva rirandemerera cyane, rirapeza nk'ibiro byinshi. Nindahemuka, Uwiteka nindahemuka. Ijambo ry'impuzanyito kundahemuka ni irihe? Tumwite dute? Inyangamugayo. Uwiteka ni umwungeri wacu w'inyangamugayo. Ariko bagenzi, Uwiteka ni umushumba wacu w'inyangamugayo. Tukiri na hano, ndagira ngo uyu mushumba wacu uteye atyo tumukomere amashyi, tumushimire kabisa, tumuhe icyubahiro kabisa, tumushimire. Yego Fra, ninda hemuka. Kane aravuga ngo naho nanyura mu gikombe gicuza umwijima, ego nta kintu cyantera ubwoba. Ahandi aravuga ngo azambera umucyo. Yego. Kuko wowe Uhoraho uba uri kumwe nanjye. Yego. Uranyobora ukandengera. Yego. Ibyo nibyo bimpumuriza. Umuntu ukurengera umwita ngo iki? Ni umucyo. Undengera mwita ngo iki? Uwiteka ni umurengezi. Umurengezi wacu. Yego. Unegurira ibyo kurya byiza. Abanzi banjye bakabura uko bangenza. Ngo iki? Abanzi banjye bakabura uko bangenza. Oya, ngo biba byagenze bite? Unegurira ibyo kurya byiza. Abanzi banjye bakabura uko bangenza. Nuvuga baba bahari. Umwungeri wacu abitegura bahari. Baba bahari. Hanyuma ntibabone icyo babikoraho. Wow. Nyakiri wawe nk'umushyitsi w'imena. Ngo iki? Nyakiri wawe nk'umushyitsi w'imena. Ehe. Ukanzimanira, ukandabagiza. Yego mama we. Koko ineza yawe n'imbabazi zawe bizanyoma, bizambaho. Bizambaho igihe cyose nkiriho. Nanjye nzajya nkusengera mu ngoro yawe. Yego. Nzahagusengera igihe cyose nzaba nkiriho. Amen. Uwiteka akwakira iwe nk'umushyitsi w'imena. Ni wowe uhinduka umushyitsi w'imena mu ariko noneho narumi. Hanyuma akakudabagiza. Soma Fra, soma Yohana ubutumwa bwiza igice cya 10, ya magambo wadusomeye ku wa kane, uhere ku murongo wa kabiri wenda, hanyuma tugeze ku wa 14. Kadusome Yohana 10.
ariko unyura mu irembo niwe mwongere w'intama unyura mu irembo niwe mwongere w'intama murinzi w'irembo aramwugururira yego kandi ntama zumvijwe irye ntama zumvijwe irye amagara intama ze mu mazina yazo ibyo bintu muze kubisura inya ntama zumvijwe irye ariko nawe azihamagara mu mazina yazo yamaze kwahura ize zose azijya imbere azijya imbere intama zikamukurikira ntama zikamukurikira kuko zizijwe irye kuko ijwi irye zirarizi undi ntizamukurikira undi nago zamukurikira ahubwo ziramuhunga kuko zitazi amajwi ziramuhunga kuko uwe n'intama ntibaziranye Yesu abacira uwo mugani ariko ntibamenya ibyo yababwiye nuko Yesu arongera arababwira ati nukuri nukuri ndababwira yuko ari gerembo ry'intama ararisobanuye ni ngerembo ry'intama abambanjirije bose barabajura n'abanyazi abo ni abafarisayo abo ni abasadukayo abo ni abanditsi n'abanyamategeko bamubanjirije bari abantu b'ibirurarura arabyatura ariko intama ntizabumvise yego ngerembo umuntu niyinjira muri jye azakizwa yego azinjira asohoke kandi azabona urwuri iryo jambo ryo kwinjira muri Kristo ngo kandi tukanasohoka abantu kera ntaramenya ibintu byinshi naryumvaga nabi nkagira ngo ni ukuba narageze muri Kristo hanyuma nkazamuvamo kandi niko nabanje kujya mbyumva ariko namaze gusoma ibitabo byinshi bisobanura uyu murongo nsanga ngo bazinjira muri we hanyuma kandi basohoke nsanga si ugusohoka muri Kristo ngo ni ijambo risobanura umudendezo twahawe kuva twamumenya the freedom that is given unto us ever since we knew Christ Jesus avuga ngo aho umwuka w'Imana ari ngo nta kindi kihagaragaza cyambere ngo ni umudendezo that kind of freedom abakiriye Kristo bagira nuko kwidegembya kubaho hano 14 fratwa twihute ninge mwungeri mwiza yego kandi menye izanjye izanjye zikamenya amen aho akava kumenyana amen urakoze fra icarire mureke tuganire hagati hejuru ya magambo abo twateranye kuwa kane twayaganiriyeho araturyohera ariko ntitwagira umwanya uhagije ngo tuyasoze uko twateguye none nimureke tugerageze turebe niba tunabubona ariko twongere tumere nk'abaganira ku hejuru yo kumenya Imana nk'umwungeri mwiza kumenya Imana nk'umwungeri mwiza kumenya Imana nk'umwungeri mwiza Abrahamu yabaye umwungeri mu gihe cye Isaka yabaye umwungeri Isaka Yakobo yabaye umwungeri umuhamya n'inyirarume Laban Mose yabaye umwungeri imidiani ayo ni amakuru muzi ya Bibiliya ariko nimumfashe twimuke mu Bayahudi mu burasirazuba bwo hagati tuveyo tuze hano muri Afrika y'Iburasirazuba na Pastori Karemera nawe yabaye umwungeri mwari mubizi na nange naragiye inka ndagira amashyo ndi muto ndabizi nzi iki gisata cy'abungeri nkifite amakuru ariko nimureke duhuze ibi bintu umuntu wateranya hano uyu munsi nibura aze gusohoka abonye Imana mu yindi shusho y'ubwungeri nibura sohokane iyo ayo makuru ese ya mana narinzi ko ari umuremyi gusa narinzi ko ari Imana yitwa the creator umuremyi hanyuma ikaba kure yanjye nka nabuza amagambo ariko nka
yajyaga yifata nk'ikintu kiriyo kinini kiri kure, ariko iyo urebye imibanire y'umwungeri n'umukumbi bigufasha kwegera, bigufasha kukwegereza ya mana wumvaga iriyo bigwa, ukumvira kwegereye kuko uri intama yayo yo mu cyanya cyayo, nayo n'umwungeri wawe ukureberera muri icyo cyanya. Iyo utangiye kuyumva utyo wumva Imana ikwegera, ntabwo wumva ari Rafa gusa, ntabwo wumva ari Jehova Nisi bendera ryacu gusa, ukumva n'ibintu biri kure. Ntabwo wumva gusa ikiri se umwami wacu Yesu gusa, utangira kumva nawe nk'intama yayo yo mu cyanya cyayo, utangira kumva umwungeri wawe muri kumwe, ukumva distance hagati yawe n'umwungeri yabaye ntoya. Nicyo dushaka ko abantu batangira kumva Imana hafi, apana Imana yakuri. Sinzi imwe niba byari byababaho, wari watangira gusenga ukumva ntiri hafi aho. Bibaba ariko murahari hano byari byakubaho, ufashe umwanya wo gusenga maze ukikonsantra ukiyegeranya newe gatagata wa mugani, ukiyegeranya ugatangira kuyisenga ariko kumvira kure, ukumvira ikura kure, ukumvira ivana nkambarara, ukumva ntiri hafa. Urumva wakumva bidacamo ugatangira karirimo, nahageze Mesiya we, nahageze n'ukuri. Ugatangira kuyihongera hongera utwo tuntu, ukumvira iyo bigwa. Uyu mugoroba mfite amakuru meza, uyu mugoroba mfite amakuru meza, uyu mugoroba mfite amakuru aryoshye. Iyo umenye ubusabane buba hagati y'umwungeri n'intama ze mu rwuri, uburyo aba bantu bombi basabana, ntabwo wakongera kumva Imana iri kure. Imana ni umwungeri wawe, umwiteka ni umushumba wacu, ngo ajya turyamisha mu rwuri rutoshye ngo tukaruruhukiramo. Kumenya Imana muri dimension y'ubwungeri iri jambo ry'Imana nk'umwungeri muri Bibiliya riboneka inshuro zirenga 200 gatoya. Nubona ijambo riboneka inshuro zingana zityo mu byanditswe byera, ntuzaritesha agaciro, rifite icyo bivuze. Uwiteka ni umwungeri wacu, mwungeri wacu. Ubushize twaganiriye kumenya Imana nka data, murabyibuka, sindirwa nshaka gusubirayo. Izi nyigisho turimo dufata muri ino minsi icyo zigamije ni kimwe, ni ukujya ngo zikwegereze Imana. Ntabwo Imana ari umugenzacyaha, oya, siko nyizi. Ntabwo Imana ari umushinjacyaha, oya, oya rwose. Uyu mugoroba ubona ishusho y'Imana mu bundi buryo. Imana yaduhaye Kristo, iyi ngiyi ni umubyeyi wacu Dabora, ni papa. Imana irabanza ikaba data, ikaba papa, ikampeka. Imana nk'umubyeyi ntabwo ari umushinjacyaha, oya. Imana nk'umubyeyi ntabwo ari crime investigator. Imana nka data ni umubyeyi utwakira uko turi, atwakira uko turi, araduhobera uko turi. Uzasoma umugani Yesu yaciye muri Luka 15. Umusore ngo yabwiye papa we ngo ndivumbuye seske mpibyanjye mvaha, arabitwara ngo ajya mu gihugu cya kure abyayisha irari ry'ubugoryi bwe, abwira se ngo nize entrepreneurship, nzi kwihangira imirimo, nize ent mpibyanjye mvaha.
Mzee hana la kufanya, anampatia vyake na kijana anaondoka. Aragenda abyaye Israeli ry'ubugoryi bwe, hanyuma ngo agerere amafaranga arashira, haravuze ngo amafaranga agira amababa, araguruka mushiraho ngo amushireho, arakena agira ibibazo. Ngo agezeho nkundaruka 15 murongo wa 17 ndawukunda cyane, ngo uriya musore ngo yisubiyemo, hari ijambo rivuga uko ngo yisubiyemo. Nanone kutisubiramo ni bibi, ndumva iryo jambo naremereye naryo. Kutisubiramo ntago ari ubwenge, ubwenge nuko wakwisubiramo. Hanyuma ngo yisubiyemo ngo ariko ndapfira ha kubera iki, ngo yibuka fatherhood na sonship. Ariko tuvuge ngo haleluya. Ngo yibuka ko agira se, ako kantu ni kazima. Ngo yibuka ko wa musaza atari se wabo, ngo yibuka ko ari papa we. Yibuka ko ari papa we, ntabwo ari nyirarume. Ngo yibuka ko ari papa we. Ariko ndapfira hakuki kandi daddy aracyahari, aracyahari. Naramuhemukiye nibyo, ariko daddy aracyahari. Ngo kandi afite ibyo nkeneye, ngo asubirayo arataha. Nkunda ministere 5 zavutse daddy we amubonye, ariko ndazikunda, ndabikunda by'umurongo wa 20 w'icyo gice. Biravuga ngo agituruka kure naho n'isi y'umwuka, ariko noneho naho ngo n'isi y'umwuka ngo agituruka kure, ngo byasigura wa mugani, ngo byasigura, ngo byasobanuraga ngo papa we, daddy we, ngo yatangiye kumubabarira akibishyira mu bitekerezo gusa, akibyibuka ko afite daddy. Ngo bikinjira muri we ngo nibutse fatherhood, nibutse na sonship, nibutse data, nibutse ko ndi umwana, ndabyibutse. Ngo agituruka kure ise ngo icya mbere ise ngo yaramubabariye, ngo aramubabarira. Ariko icya kabiri ngo anakimbiya mbiyo, ngo arirukanka. Number 3 aramuhobera. Number 4 aramusoma nka sayini ya love and forgiveness, ngo aramusoma hanyuma amuhindurira imyenda, yambika isoni z'ubwambure bwe, aca uwo mugani agira ngo abegereze Imana bugufi nka data. Uhoraho ni umushumba wacu, kandi ni umushumba mwiza, kuko arihamya ubwe. Yamara kwihamya akavuga ibimuhamya ibyo ari byo. Icya mbere ngo ajya atuma nduhukira mu rwuri kandi ngo rutoshye, yamara ngo akanyakiriwe ngo nkaba umushyitsi w'imenara. Unyumvire, nijye uba mushyitsi w'imena kwa data, ngo mba umushyitsi w'imena. Hanyuma namara kuba umushyitsi w'imena ngo akandabagize, maze nkadabagira abo Uwiteka yivugira ngo ndi umwungeri wanyu, namwe ga muri intama zo mu cyanya cyanjye. Icyo gihe nibwo ububonye qualification yo kwita Uwiteka umwungeri wawe. Ntago yaba umwungeri wawe utaraba intama yo mu cyanya cye, ubanza kuba intama yo mu cyanya cye akakubera umwungeri. Tuvuge ngo haleluya. Bagenzi banjye, ikintu twaravuze ubushize ngo
nzi ibintu bye biranga umwungeri mwiza ndabizi gusa ndabizi gusa nzi ibintu biranga umwungeri mwiza wadusomeye umwungeri usumba abungeri arivugira aravuga ngo ndi umwungeri mwiza icya mbere kingira mwiza ngo njyewe ndi umwungeri umenya intama ze intama zanjye ndazimenya Number two, nzivuga no mu mazina. Narebye ariko reka mbabwire ibintu nabonye ku mwungeri mwiza umenye intama mu mazina agasingoringa buri ntama noneho bigatuma n'intama nazo zimenye ijwi rye zikarirobanura mu yandi majwi ndashaka mwumva icyo kintu dore icyo nasobanukiwe ndashaka kuvuga ibintu bine biranga umwungeri mwiza icya mbere nanjye narakibonye muri iyo experience yo kuragira icya mbere kiranga umwungeri mwiza amenya neza intama ze iri jambo ngo kumenya neza intama nabonye muri Greek mu Kigiriki n'izindi ndimi naroye nsanga ntago ari ukumenya na gutya gusa ngo niduhura amenye ko ari Scovia cyangwa se ari Agnes cyangwa se menye ko ari no ntago ari gutya gusa umwungeri mwiza kumenya intama ze uko kumenya kuvugwa aha kurimo amagambo akurikira uko kumenya ko umwungeri amenya intama ngo harimo ibyo bitangwa ni agapeo love ngo haba mu rukundo bita agapeo urukundo rwa agapeo ni urukundo Imana ikunda abantu rutagira ikiguzi tuvuge ngo haleluya so uburyo imwungeri mwiza tumenyamo atumenya mu rukundo rwitwa agapeo rukamusunika yareba mu maso ya Atanazi nk'intama ntibigarukire ku maso gusa mfite amakuru meza akamenya uko ubayeho akamenya uko waraye akamenya uko wiriwe akamenya uko waramutse akamenya uko waraye utashye iwawe akamenya ibipfa iwawe akamenya mu bana bawe akamenya ku mugore akamenya utwo iwanyu utwo donc ntagaruka kumenya physically nuko kumenya bipenetra akamenya n'ubuzima bwawe mfite amakuru meza abacu mfite inkuru nziza uyu munsi Yesu kuva namumenya nabonye iki kintu akigira ni umwungeri mwiza utumenya neza amenya uko dutashye amenya uko twaryamye atumenya twishimye nabyo arabizi niyo wagonzwe n'ikintu hanze aho hanze aho mu ishyamba aho ishyamba ndavuga isi niyo mu isi mu ishyamba aho hari ikintu cyakugonze hanyuma ubu ukaba uri hano uje muri aya materaniro ariko mu by'ukuri ejo waragonzwe ahantu aho nawe umwungeri ijisho rye rikuriho nawe ijisho ry'umwungeri ryakubo akakumenya ubabaye hanyuma akakubwira ngo humura ngo Uwiteka niwe buhungiro bwacu sha ngo ni umufasha ngo utabura kuboneka ngo mu byago no mu makuba ngo Uwiteka aba hafi ngo yaba afite imitima imenetse akakubwira ngo ntabwo uri wenyine I can never allow you to stand alone in this sepal akavuga ngo ntabwo nareka ujye muri aka gahinda wenyine ubwo Imana yacu yabibaye indorerezi mu byo tunyuramo ariko Imana yacu si indorerezi ariko mwabaye mute umwungeri wacu ni umwungeri mwiza amenya intama ye neza umwungeri mwiza amenya intama ze akazimenya imwe ku yindi namenye ngo ko kuzimenya ngo ni ukumenya birenga inyuma akanapenetra imbere
mukabana mugahinda ufite ukakambukura umurokore ugaserebra nawe mwambutse hakurya akakumenya mu kibazo wagizemo mukakijyanamo bavandimwe banje muri hano imana nk'umwungeri niyo nzobere niyo specialist mu kumenya urwuri buri ntama yose yayo izarishirizamo kandi gashisha tuvuge ngo haleluya tuvuge kandi ngo haleluya abantu imana yaremeye urwuri rubatunze nonaha mwumvise aya makuru muhaguruke mukomere imana amashyo hejuru muyishimire urwuri imana igitanga imana ni umwungeri ategura urwuri neza ajya ategura pasta buretse ugihagaze hari abandi yashyiriye urwuri mu bukomisiyoneri murarishirizamo kandi murashishe tuvuge twese ngo haleluya yego hari abandi yashyiriye inzuri ahantu hatandukanye hari n'abahagaze muri hano ndumva mbyumvise ubu imana yafukuriye uturiba tutajya dukama imana ariko imana nk'umwungeri mwiza niyibizi ugasanga yafukuye akariba somewhere for you wowe ntago waruzi ikiri wikora ariko ubu none hatuvugana umenya makuru ngo kakariba kafukuwe n'umwungeri mwiza amenya ahantu agafukura mu myaka ingahe ishize ubona ntacyo akora ariko ubu karagutunze n'abawe komera amashyi umwungeri mwiza ni umwungeri mwiza amenya urwuri rw'intama ze amenya urwuri rw'intama ze ndakubwiza ukuri narumiwe menya urwuri rw'intama ze harya imana yagushyize aho ukomora ikikubeshejeho n'abana bawe ni urwuri rw'imana yaguteguriye kandi ibyo ubwabyo bituma imana iba umwungeri wacu mwiza mana izi gutegura urwuri rwa buri ntama mwungeri mwiza arisika ubuzima bwe kubw'umutekano w'umukumbi umwungeri mwiza nubwo yaba aragira ize cyangwa se atari nize apfa kuba iyo mwiza ariye ari umwungeri mwiza agira inshingano ikomeye abandi batagira yo kurinda umukumbi we tubyita divine protection the way a shepherd protects the sheep ntabwo uba wifuza ko intama zagira ikizikoraho ahubwo zajya kugikoraho zibanje wowe habanje wowe ariko intama zibe safe nicyo kindi kiranga umwungeri mwiza umwungeri mwiza naturally birikora iyo valeur yo kubera amaso umukumbi yo guproteje umukumbi ni valeur y'umwungeri mwiza na narayivaho nguko uko Yesu atubereye rero nguko ukuntu atubereye rero waravuga ngo turaziranye jyewe n'intama hanyuma ijwi ryanjye zirarimenya zikarirobanura mu yandi majwi y'abambuzi hanze aho hanyuma zikaza tukamenyana nawe nk'umwungeri mwiza akumva impumuro y'umukumbi impumuro y'intama hanyuma akazisohokana akazijyana mu rwuri yateguye bavandimwe banjye abari hano uyu munsi niba hari ikintu dukwiye gushimira imana mu mpera z'uyu mwaka gikomeye gisumba ibindi imana ntabwo yaturinze ngo tube turiho gusa yanaduteguriye urwuri rw'iby'umwuka turya tukabaho twicaye hano n'aha ni mu rwuri ibihe byo gusenga bizima
ibihe byo gutabarana bizima ibihe byo kugira church nka family church to become a family ibihe byo ku byo kugira timu yo kuramya no guhimbaza atari morale morale gusa aba tubiziranye kuramya biba kuramya nyabyo iyo ari ukuramya no gusenga the two things blended together biba kuramya kugira ingaruka mu buzima bw'abantu iyo ari ukuramya kuvanga no gusenga you worship as you pray you worship as you pray ni kibuni dushaka turashimira imana ko ibakoresheje uyu mwaka uri hurasoza yarabaduhereye mu rwuri rwiza rw'ibyumwuka mudukorera ibintu by'agahebuzo uwiteka ni umwungeri mwiza mwiza imana nk'umwungeri icyanyuma nuko umwungeri mwiza akebura intama arazikebura arazikosora arazigorora aho intama ijya kugorama iriya nkoni mubona zaburi avuga dawidi avuga muri zaburi ya 23 iriya nkoni y'umwungeri mu kiyahudi yakoraga izi nshingano ngiye kubabwira sinzirangiza iriya nkoni ngo icya mbere yari ugutanga guidance mbese ku umurongo ntama naha urwuri naha saha ntama mwe urwuri naha abantu uwiteka kunda ajya bahana n'ibihano hari igihe uzabona bya wakubaganya cyane ujya muri utu tutari utwawe ijambo nk'iri rimanuka ntirigire icyo rikubwira undi nawe akazabwiriza nk'ukuvayo ntugire icyo ubihinduraho ariko uwiteka nk'umwungeri mwiza uzabona acisheho nk'akanyafu utise bigenze bite uwiteka garuka mu rwuri aho si iwawe umwungeri mwiza ajya akebura n'intama ze ndagira ngo aya magambo tuyacukirize hano hari ibintu bibiri gusa bizanira umwungeri mwiza umunezero akanezerwa cyane ndajya mbona ibintu byatuzaniraga umunezero icya mbere umwungeri anezerwa iyo umukumbi warishije ukanywa amazi meza hanyuma ugakura ukabyara izindi ntama kandi ukaguka iyo umwungeri areba intama zirisha neza zibyibushye zinywa neza zibyara izindi niwo munezero wa mbere w'umwungeri Yeremiya 15:16 hari amagambo yavuze ngo uwiteka ngo amagambo yawe amaze kuboneka ngo ndayarya ampindukira ibyishimo n'umunezero intama iyo twateguye nk'uku ugacakira neza ijambo ry'Imana ugakura mu ijambo ugakura mu gusenga ugakura mu busabane n'Imana ubukristo bwawe ukaba urishuwa ko bugenda bukura uva ku kigero ugera ku kindi ukagera aho utangira kubwiriza ubutumwa bwiza usangiza abandi ineza wabonye kuri kristo abantu baza mu gakiza kubera wowe umushumba aranezerwa iyo umukumbi urisha neza ugashisha kugira ngo zaburi ya 92 isohore ngo abatewe mu rugo rw'imana ngo bazashishira no mu bikari byayo ngo bazashaka nk'umukindo w'i Lebanon something like that so biranezeza cyane icya kabiri iyo umukumbi wumva ijwi ry'umwungeri wawo ukarimenya ukarirobanura mu yandi majwi y'abandi intama iyo ari intama nziza yo mu rwuri rwiza kandi yaho pe ikintu cya mbere iyi ntama ikora imenya neza ijwi ry'umwungeri imenya neza ijwi ushobora kurobanura inyigisho zipfuye ukazikuramo
ugasigara n'inyigisho nzima kuko warigishijwe. Ushobora kumenya aho bakubeshya naho batakubeshya. Ushobora kubimenya. Icyo gihe ukaba uduhaye ikimenyetso cy'uko uri intama nziza yasobanukiwe ijwi ry'umwungeri. Icyo gihe iyo Kristo Yesu nk'umwungeri mukuru avuze ngo reka kujyaho, uti yego nyakubaha mwungeri ndabyumvise. Yabwira ngo ahajye ugabanyaho, uti reka ngabanyeho mwungeri ndabyumvise. Yabwira ngo jya ukora ibi mu nzu y'Imana, yego mwungeri mwiza ndabyumvise reka mbikore. Iyo umuntu atangiye kumva neza ijwi ry'umwungeri, n'umwungeri Kristo aranezerwa. Iyo intama zishisha, iyo zirobanura ijwi ry'umwungeri wazo, ibi ni ibintu binezeza umwungeri wa kategori iyo ari yo yose. Nta mwungeri wanezerwa agabura intama zitarya. Ntago ya ntawubaho, ntawe nzi. Agabura intama ntizirye, ategura ntizihabe, ntago umwungeri bimushimisha. Ariko iyo ziri mu rwuri rwiza zirisha zigashisha, bihinduka umunezero w'umwungeri. Ndagira ngo uyu munsi usohoke hano umenye ko ureba Imana mu ishusho y'umwungeri wawe mwiza, nawe wemera kuba intama nziza yo mu cyanya cye. Umwungeri n'intama bagirana ubusabane, ntabwo uzongera gusenga Imana usa naho uyikura kure. Nimwakire neza amagambo y'Imana.